matiku yawe maze kuyarambirwa urumva ngo mwawe ubone uri umugabo eh ama segonda 3 nibwo waza ukumbwira ubusa muri sa kumbwira eh nani ama segonda 3 segonda 3 wavuze ko ara ufite ikibazo ukareka kwitwaza ama segonda 3 niyo yaba ari segonda rimwe umwana se neza ubwo uwo mwawe neza ubikorute ubikorute ugayitura nino ubikorute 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 imyaka ingahe imyaka ibaye 2 ubikorute nzagerageza hanzu rebe uko bigenda hanyuma se ninge witerinda witerinda nago nakubwiye mutiye kwa muganga niwe wabya kwa muganga niwe wabandinda wowe utwaye ture kibaza ukiri ureke kugira ara amasegonda ya 3 ubikore neza rebe ko nasaba ninde wakubwiye se ko ni uta ni wazishyira ku ikariso utagota twari ninde wabikubwira ufite ufite usobanuro udafite nijana ubagaho bagenzi bawe tukababwira ukuntu meze meze ni basanze nabyarase basanze nabyaranye amasegonda gute bure na wicara ukicara muri inzu ukagangarara warangiza ngo ngurubatse ubatse iki nicara mu nziteri ubatse iki nicara mu nziteri umugore n'ubyara igihe ayine yende utegereze kuzabona umwana uracyeka imyaka 10 uracyeka imyaka 10 yose tumaranye yabo byaga ntago warabyara ufite ikibazo ariko ndimo ubikora bamikora bate nga uzagenda ushaka kundi mugabo hanze basa bikore neza ture n'uwo mwana tumurere twita ngo nuwacu none ushaka kunyereza none se kuvuga ko nabikora neza genda ushaka babikora neza erego nzabona n'amazuru gatinyuka ngo mbikora nabi mu myaka 10 mu mazanga neso babikora neza nakubwira ko tutabikora neza nyine ndakoje ikibazo ni uburyohe wumva ninanga zitajyamo nyine subanura nako ndi kwisobanukirwa nyine gute tandukanye uburyohe no kubya ibyo bintu biratandukana uvuga ngo nabo numva uburyohe ariko nawe warane indana isamu Kana ne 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 ikibazo ufite ni cyo kona kumbwira bazanera inda ndako nyine bazadupima bazatupima barebe niba watari ufite ikibazo cyangwa usanga waragiye yewe wenyine aho gutangiye kunyere ariko uzi ubure tuzare ingaruka ubwo wigira ngo uzazibona ibyo bitekerezo bipfuye n'inyo kubigushiraho mama se ni utabyara ko yambyaye ubwo ugamba se ni mama abigushiramo ni ugushiramo arabishyiramo se gute wananiwe gutera inda ngo nitujye kwa muganga se docteur ni uzanereje konyumvira ndagezeje ndane ko ni kukubwira ngo tuzaje kwa muganga turebe ikibazo kiri yesa amasegonda 3 ubundi ubibye ko azera na 3 amasegonda 3 se nako tele amasegonda 3 nako tele nda inanga nako zibaza amasegonda 3 ubusi ni kuri minota inga ubasha kubikora neza bari guzambira amagambo ngira reka mubwire wa mugore reka mbanze mubwire nudasohoka mu kinenge ndaso Yembanza narabikubwiye bikubwiye no munsi ndumva ufite iyo ujya uzasaho kugenda ndimbe ndi ko n'ubundi nakishoboye hano hano nge nka ubwo se nahava mvuga ngo sizike size umwana size umugore sizike ndumva nyine uri kumwangisha kugenda ufite iyo ujya uzasaho ndaho nayo ibaze ibaze na mama yumvise ngo nakuye mu mvira nge umwana ufitiye ntakuzukura afite urarya gusa ikizi nuko shiri wanza ni inyama kwanza ni toki ndumva uyu munsi ninda se watwariye basi ngo tuvuge ngo ibyo biryo basi ngo ni ngo ndabihaha basi ngo ngo ni ubundi se urya ngo bimara iki inyungu niyo kurya ni hano ni maze iki wose wicaye hano ukora icyo utazi no gutera ho uka kugo ugizemo mwaka cyangwa mwihorere reka nze mwihorere ariko reka mubwire ewe nta kiganiro nawe nzongera kugirana nawe banza wumve nta kiganiro nawe nzongera kugirana nawe urumva utashi mutiye kwa mama turi bikibazo kiri muri rugo urumva aha mu mutwe mubwire ndashaka gusenda ndashaka gutaka aho ngaho ndawuje kumbere na mukuru wa ikundo yari maranisha umutwa nga eh none ari sigaranye akose ari kugutesha umutwe nande
I'm going to go to the house. Cyangwa ukeka yuko atahita atumena hamazi atwika twika nde eh akubwiye ngari mukuru wawe kuba ari mukuru wagiye se bivuze iki yarego umugore ni twite ndabizi niyo mpamvu ndi kugwa agaciro niyo ndi mukuru n'iyo cyijambo muri inzu uzu buryo ndi kumufurusa ngasoke muri inzu ya yanze yagigiye avuga ngo ntabwo nyivamo ngo kujyanyivemo ndayivamo asubwo ndi kora muri umurayo wazabwo wazamubwiye akagatumuka akagenda ntabwo na makimira nitugira kamubeshya bikumbwa turamugwa nyamara zakwica yaje kubona ukabonaragiye rwose akamva mu maso naje ngasigara numva nikanye ndi kumwe n'umugore wanyu mwiti umwana nyine y'umwana uri kumwe nyine y'umwana imyaka 10 n'imyishyiraga nihangaye ukine umwana ariko nanone bira ni mukuru wanjye ntabwo tugomba kumusora nk'imbwa muri inzu nusoje ngo umukorere iki byibuze washaka inzu ukamukodesha arewe ubwo se ni uwe mugabo wabonye muri uru Rwanda utunda abagore babera kabishora njeje kwishyiraho umugogoro ni iki kindi kumuca ndamuca ko yambyariye ndamuca kanekera neza ndamuca kasasira neza ndamuca iki nimba rumbizo urewe wisezerana ibyo nacyo bivuze ushaka kumwirukana nk'imbwa muri iyi nzu nawe rero wowe ushaka uburyo mukodeshereza ave muri inzu mukodeshereza ubundi usigaye twitse ubundi sawa urishobora neza ko ibyo yabyemera urabizi neza ko ibyo yabyemera akava muri inzu akagenda ako naguru umugabo muri inzu naguru umugabo ubu ngo wambwiye ngo sohoka akabyanga wese yaba yishimye ubuse maze igihe kingana iki mu musoro uragira ngo uzabyare nawe ari hano noneho ko kakava ibyo kubyara ari muri iyi nzu byo byibagirwa sinzi uko ugiye kubikora sinzi uko ugiye kugenza kandi ntabwo ari igihe wambwiye ngo sohoka nigeze nyine ariko nawe tugomba gufatanya rega ni wowe umugore ugiye kuba muri noru uri umugore nyine muri noru we ntabwo mukeneye si nyina mubara buriya na mayema yamaze kumva no kunzo ibaze ko niyo tugiye mu buriri simbana natekereza ko ngomba no guhindukira abanyinginga ngo dukore gutya ngo uyu munsi ngo tubikore neza ngo tugire gute kandi mba numva neza neza umutima wanjye iyo uryamye muri kino cyumba cyawe mba numva ariho nakabaye ndaye urumva simva mu bwira ntakwiye ngo agatekereze kameze gute ukuntu twamwigira nyine imipanga gasohoka kubera ko kuvuga ngo uramufashe uramusohoye ibyo bishobora kugorana ibyo ngibyo nyine nibyo tugomba kwiga ngo yaba yavuye hano akagenda wenda yagiye nko ku isoko cyangwa n'ahantu nyine twe tugashaka inzu tukagira gute kiriya kitu cyose ku buryo yazagaruka hano agasanga twaributse murabyumvuze twamutuma isoko riba hano hafi ntacyo kibazo ahubwo dore ikintu twakora njye numva namutwara mu modoka ntahiza nkamujyana mu isoko ryo mu mujyi ntihanze aramubwira ati reka ashake parikingi amutayo agasigara haha zinguna ha ntamubwira ati duhahe ibintu by'ukwezi tukagira nyine vuba vuba ngo twari twabiteguye tukagira vuba vuba twahita tugenda kubera sinshaka ko umwana wanjye avuka uriya mugore akiri muri inzu kuko we nivanze nta kintu amaze ameze ikizi ni uwo kwicara akarya akaryama hari ikindi se wabuze ukuntu ntegereje mfite amatsiko kubona umwana wanjye mfite amatsiko ni nayo mpamvu uriya reka mubwire urumvise ijoro nzakora ikintu cyose kugira ngo umwana azabe icyitegererezo kuri twebwe urumva azabe ikiraro cy'urukundo hagati yanjye nawe kuko twararyamye tutarasezeranye ntacyo bivuze urumva ikintu nkeneye ni umwana kandi wumve yuko ndi kumwe nawe uriya mugore rwose ntugire ngo urumva njye hanyuma sumva rero tugomba kubikora vuba kubera ko ntabwo nzajya mpora numva induru za buri munsi za buri munsi n'uwo mwana yazavuka afite amahane kabisa ariko reka mubwire iyo gahunda niyo tugomba kuyikora ahubwo turayikora ryari ko ibiryo bigihari wenda tuzabikuri wamubwira nkamujyana nk'igisenyi ngo yate tujye kwiyunga amutayo nkamutayo none urumva kugira ngo azafate imodoka ze we none waba amaze gupakinga ibintu byose wanagiye none ujye naza amusangayo ako basaba kumusigira amafaranga ku buryo atagira n'ikintu na kimwe atangura n'itike cyangwa se nubwo atabyara aramukunda kuriya mugore urumva ntabwo namufata nk'ari inyamaswa
niki kibazo kiri ku bantu katabyara urumwe kandi nanye ni umuryango ubuse ndamutse kuri hangaho sibamamba nikara kandi narashaka kana se byonyine ryaka n'umuriro kandi dore iki kibazo kinari n'umwana wange ubu ndibaze kunanumiti urumwe cerere kamubwire nibo mupamugira ngo ngunde kandi ihangane muri iyi minsi wikumbuye ko nagutererera sibyo muri kereka tumbe gahunda ni Ariko nta muntu urakunda nta muntu uzibanga ryawe none so bo twabanye bose wo mazuri zikunyuje gutura abanyene sawe urumva kare wanyoboza icyuma reka nkubwi ariko ibintu byose tuguma kubishyira ku murongo ibiki ibiki ngiye impamvu naguhamagaye hari impamvu naguhamagaye iyi impamvu wamamagaye iyo uzi utanamwe basi nakora twari kumvikana ariko ndabona basi utabasha no kunyura ese urajya ngo nzahamagare leta uri kubituma imyotsi uri kuzamuka mu mabati ibyo bizagushimisha leta ni abaturage ni abaturage ariko none si njye ndi umuturage ntabwo tugomba gutangira amakuru kugeza njye ndi umuyobozi se ndi gitifu niko wakubwiye none ushaka kunyiba ibyo nyine ushaka kunyiba ibyo mbikore nibyo ushaka witinda wimbira ukomeza umuntu ndiye ushaka ngo mbandire ushaka kandi ni biru imeze neza urabizi neza ko umugore wanjye atabya subize ngize ndabizi ngendara nawe urabizi amakuru yafite wikirengagize urabizi urumva hano bitwa natwe umukobwa muri umunyobe inde rero ndashaka ngiye kubyo ntago mbizi banza wumve mwana bitanga nake reka mbikubwira ubudashye reka mbikubwira ndumva ndashaka kwimba ko warusanzwe ubizi naga rwa mbere cyo huye mukigire nkaho utabizi nabyibaye niba wazi imyotsi yazamutse mu misatsi wishaka kwinjira unyumva kandi niba wumva utashaka no kunyuma ndisiriyasi ndibanga na rimwe urumva icyo sinubwo nicyo ngendereye kugira ngo nkukira ntabwo nifuza ko wajya muri gereza nta nicyo byamarira icyo shaka rero ni kireba urumva ndashaka yuko ngenda nkuhadiye kandi nicamo neza nk'uko ngiyewe mbishaka buri cyose uzakenera kuri ibintu usanga ukoresha ngendaza mbe mbandi hafi yawe amafaranga azanya guhereza icyo shaka rero shaka kuzaza mu rugo urumva uzongushyushya umugore wawe bakakagutumira mu rugo wamara kuhagera bahita umufata ku ngufu tayari telefone hamagara nyine nkayitanza nyine ubwo nzambonye ikindi kintu kirago gituma mu karaba nge numva idira ari yo ngiyo kabisa mbonye ibyo byose umbwiye nayo ndi gutekereza ibintu warumbiye gute umuruhero umujyi mwako kayine cyane nyibutsa bikomeza ndakubwiye nyine uyo gahunda nyine y'uwo mugore wanjye ugomba kuza ukamufata ku uyu mugore wanjye mugore wande menyana nawe n'ubura n'ibibazo ntabwo ni kubyo byo arega nge kumenyana nanye ntago ari inyungu kuri nge kuko sinanabikenera nso yamenyana nanye ngo bimarire uri muko kayise nyine mbira ko kazura gakora cyane ngo gakora aho kazi nyine ko gufata umugore wanjye ku ngufu nyine urakora akazi ko gufata umugore wanjye ku ngufu nge nanye njya nkumenyera buri kimwe cyose cyane ntago uri ubikora ani gufata ku ngufu we bifungirwa imyaka 25 ntabwo bizagaragara nge bizagaragara nkaho yagutya cinyuma afite imyaka 28 uso ngo ngura reka tujye dire ya danje ne afite imyaka 25 na 28 ubwo reka ngumaze mwerekere rero kandi wazamaga nka tukaba naramunze icyo kibazo nka ngikemura niba utazi kumurongo ntabwo ari icyo kibazo ufite nge mfite ikibazo cyo kuhamukura ntabwo ikibazo kumurongo muzani wanjye ntacyo nushaka uzamutware nyine uzamumwongo ibi ntacyo bintwaye uzamujyane ntushaka kugira ngo nuwese ndakwishyura n'umusaruro narawubona wowe bikore n'ibimara gucamo nge umusaruro ndawufite ndabizi ko umusaruro uzaba Mbani bitore mu magambo ibintu bya kagibwa mbani mujye mubijyana gira vuba ugabanya urengeze umukozi cyangwa nibo byanga nibona byanga nanye ndafata umwanzuro